Reka nongere mbaye ikaze mwebwe mukomeje kudukurikira mbabwire ko ibuka mu Rwanda yasabye Anthony Blinken kuvuguruza imvugo ipfobya genocide yakomerekije abarokotse muryango ibuka urengera inyungu z'abacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi wandikiye ibaruwa Anthony Blinken ushinzwe ubanye n'amahanga bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika umusaba kuvuguruza imvugo ipfobya genocide yakorewe abatutsi yakoresheje ubwo Rwanda rwatangizaga ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 33 genocide yakorewe abatutsi. Ibaruwa yo ku itariki ya 17/2024 yasinyweho n'abayobozi bayibuka zose hirya no hino ku isi igaragaza ko ibyakozwe na Anthony Blinken ubwo u Rwanda rwibukaga ku nshuro ya 33 genocide yakorewe abatutsi ari ugupfobya amateka genocide ndetse no gutoneka abayirokotse ku gicamunsi ya tariki ya 17/2024 umunyamahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Anthony Blinken abinyujije kuri konti ye ya X yahoze ari Twitter yanditse ubutumwa yise ubwo gufata mu mugongo u Rwanda ariko bukubiyemo amagambo akana genocide yakorewe abatutsi. Yagize ati Leta Zunze Ubumwe za Amerika yifatanyije n'abaturage b'u Rwanda muri iki gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 33 inzirakarengane za genocide. Twunamiye ibihumbi byinshi cyane by'abatutsi abahutu n'abatwa hamwe n'abandi babuze ubuzima bwabo muri iyi minsi y'ubugizi bwa nabi bw'agahomamunwa. Ni imvugo ziri mu murongo wa politiki ya Amerika kuko mu myaka 33 ishize imaze gushira abayobozi b'iki gihugu badakoresha inyito y'ukuri ya genocide yakorewe abatutsi yemejwe n'urukiko mpuzamahanga. Mu ibaruwa ibuka yageneye uyu muyobozi wo ku rwego rwo hejuru muri Amerika yagaragaje ko Anthony Blinken yatanze ubutumwa burimo urujijo kandi bukushake agoreka amateka ya genocide yakorewe abatutsi. Bagize bati nyakubaha Blinken, mu kwanga kugaragaza ko genocide yibasiraga abatutsi ubutumwa bwawe bwirengagije abakorerwaga genocide abaribo nubwo hari abahutu n'abatwa babuze ubuzima ntabwo aribo bahigwaga genocide yari igamije kurimbura abatutsi n'abaheza ngo nibo abahutu babigizemo uruhare. Bakomeje bagira bati ubutumwa bwawe bunyuranya n'igisobanuro cya genocide nk'uko biri mu ngingo ya kabiri y'amasezerano mpuzamahanga agamije kuburizamo ndetse no guhana icyaha cya genocide yemejwe n'inteko rusange yaro niyo ku itariki ya 8/1 mwaka wa 1948. Ayo masezerano asobanura genocide nk'icyaha gikorwa hagamijwe kurimbura mu buryo bwa burundu cyangwa se mu buryo bw'igice abantu runaka, ubwoko cyangwa se itsinda ry'abantu runaka. Kugira ngo rero icyaha cyitwe genocide kigomba kuba cyujuje ibi bikurikira birimo kuba hari abantu bahigwa atari muri rusange ahubwo kuko bafite itsinda runaka babarizwamo, kuba hari umugambi wemeranyijweho n'abateguye ugamije kurimbura iryo tsinda, kuba uwo mugambi ushyigikiwe na leta cyangwa se na politiki hari. Ikindi ni uko icyo cyaha kigomba kwemezwa n'urukiko rubifitiye ububasha rukagaragaza abari babisabwe abari bibasiwe nuko biri mu masezerano mpuzamahanga ya Rone. Blinken ufite igisekuru mu Bayahudi yibukijwe ko na genocide yakorewe Abayahudi kugira ngo yemezwe habanje kugaragazwa ko aribo bari bibasiwe n'abanazi bagamije kubarimbura burundu. Ibuka iti ku bijyanye n'u Rwanda ntabwo genocide yari igamije kurimbura abatutsi, abahutu, abatwa n'abandi. Ati ibyo byaba bisobanuye ko mu Rwanda habayeho genocide zitandukanye zigamije kurimbura buri bwoko, bivuze ko mu Rwanda haba harabaye genocide eshatu igamije kurimbura buri bwoko, bivuze ko abashinzwe abahizwe batari kuba bahigwa ati kubera ubwoko bwabo ahubwo kubera ubwenegihugu bwabo bw'u Rwanda, kandi tuzi ko atari ko kuri. Genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda yemejwe n'inzego nyinshi cyane zifitiye ububasha nk'aho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriyeho u Rwanda umwanzuro warwo mu rubanza rwa Jean Paul Akayezu tariki ya 2/2/1998. Umwanzuro washimangiwe n'urugereko rw'ubujurire rw'ubwo rukiko tariki ya 16/2/2026. Genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda kandi yemejwe na Loni mu nzego zinyuranye akanama k'umutekano ka Loni mu mwanzuro wako w'2025 ku itariki ya 16/6/2014. Inteko rusange ya Loni kandi mu mwanzuro wayo wa 72 agakoni 550 ku itariki 26/6/2018 ndetse n'umwanzuro a RES 74 agakoni 2/73 wa tariki ya 20/2020 wemeje ko itariki ya 7/7 buri mwaka ari umunsi mpuzamahanga wo kwibuka genocide yakorewe abatutsi. Ibuka igira iti ingero zose zigaragaza nta gusobanya ko mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi mwaka 1994. Abarokotse genocide yakorewe abatutsi ati bakomerekejwe bikomeye cyane imvugo yawe iyo bya ku munsi twari twibuka abacu twabuze bishwe bunyamaswa muri iyo genocide.
Bakomeje bagira bati nta magambo ahagije twabona yo kugaragaza gahinda twatewe n'umuntu wo ku rwego rwanyu nyakubahwa Blinken, tuzi neza ko usobanukiwe byinshi mu byo twanditse muri ibaruwa kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka wa 1994. Basabye Blinken gukosora ibyo yagoretse, atuhindure inyandiko wasohoye kandi usohore indi nshya isobanura neza ukuri kw'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mwaka wa 1994. Leta Zunze Amerika bimaze kuba nk'umuco gusohora ubutumwa butoneka kandi bwirengagiza ukuri kwa Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko iyo hatangijwe ibikorwa byo kwibuka iyo Jenoside yahitanye Abatutsi basaga miliyoni. General Roméo Dallaire wari ukuriye ubutumwa bwa Loni bwo kugarura amahoro mu Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorwaga aherutse gutangaza ko inshuro zose yasabye ko Abatutsi bakoherezwa ubutabazi yagiye asubizwa ko nta kintu cy'agaciro kiri mu Rwanda. Amerika kandi igaragazwa nk'igihugu cyagiye kitambika kenshi ko ibyabaga mu Rwanda byitwa Jenoside kugira ngo bidahita bijya ku mutwe wo gutabara nk'uko amasezerano mpuzamahanga abigena ko hari gutegurwa cyangwa se gukorwa Jenoside mu gihugu cy'u Rwanda. Mu yandi makuru atandukanye, reka turebe ikosa ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo burimo gukora umunsi wa none. Ibikubiye muri iyi nkuru ni ubwanditsi. Ibikubiye muri iyi nyandiko ni ibitekerezo bwite by'umusomyi w'ikimakuru gi.com witwa Kwezi Jean. Amaraso ati ya muntu ubusanzwe yaremewe gutemba ati mu mubiri muzima, ntabwo yaremewe gusesekazwa ku butaka ati by'amaherere. Tinyamara inzira karengane zikomeje kwicwa n'imitwe itwaje intwaro gutaka bwa RDC cyane cyane mu burasirazuba bw'iki gihugu. Ati birashobotse ko aya maraso yamenetse kandi akimenwa akusanywa ati yaba atemba ubutaruhuka ati nka rumwe mu nzuzi zigize iki gihugu. Ati mu gihe gisaga imyaka 25 tumuvumba w'aya maraso rero waba uwirangira usuma wumvikanamo n'amajwi y'abana abato ati n'abakuru bicwa batabaza badafite kirengera. Ati midugudu y'iki gihugu hari ibihumbi by'abagore n'abakobwa bafatwa ku ngufu bafite ibikomere n'agahinda. Ati hari umubare munini cyane w'abahungabanye ati kubera kubura imiryango yabo yishwe ibihumbi n'ibumbagiza ati by'abahonotse ati ubwicanyi bahungiye mu bihugu bikikije Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birimo n'u Rwanda. Benshi aho bari mu tuzu ati twubatswe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi yo ni haseye ati nta cyizere bafite cyo gutaha iwabo barajya nibahage. Ati kandi barasize ubutaka bwera ati bwuzuye ubukungu bw'ingeri zose. Ati iyo mibabaro yose rero ibera mu maso y'ingabo ati zihamaze imyaka n'imyandiko zambaye neza imyenda iriho ibirango bya Loni. Ati bafite intwaro karundura zigizwe n'imodoka n'indege z'intambara ati byikwije ibara ryera ati n'inyuguti nini cyane zanditseho ijambo MONUSCO cyangwa se UN. Ati mu mine izuba ati rirashe ati kugeza arirenga ziba zikimbagira ati mukarasisi mu mihanda y'iki gihugu. Ati nk'abarimo rero kumurika intwaro zigezweho mishi. Ati nyamara kandi buri kwezi bahembwa imishandiko ishyitse y'inoti z'amadolari ava ati n'umutako ati n'ikirango cy'ikirango ati gishya cya Loni ahabuze amahoro hose ati badashobora gusigasira ndetse no kugarura nk'uko uyu mwanditsi abivuga. Ati iki gihugu kikwije ati mu butaka ndetse no hejuru ati yabwo ubutunzi kamere ati bwahogoje amahanga kirimo imitwe itwaje intwaro igizwe n'ibisi ni ati n'amabandi yifashishwa mu kugisahura ati imwe muri iyo ituruka mu maboko atandukanye agize icyo gihugu ati bihurije hamwe biyitabaza rendo. Ati harimo indi nayo ituruka mu bihugu bituranye nka FDLR yashinzwe ati nyuma yo gutsindwa urugamba kw'ingabo za FAR n'interahamwe zari zimaze gukora Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994. Harimo imitwe y'ibyihebe ituruka muri Uganda ati hakaba kandi n'indi ituruka mu gihugu cy'u Burundi ibindi bihugu bikikije RDC. Ati cyita rusange cy'imitwe yose nuko aho bari nta mahoro harangwa ati barica bagasahura ati bagafata abagore ku ngufu byose bikaba kimwe mu bijegeza imibereho y'abatuye iki gihugu. Ikosa rero ubuyobozi bwa RDC bwakoze kandi ati bugikora ni ukwemera kubaho kw'imitwe nk'iyi ariyo bashakiramo imbaraga z'ubucunguzi bw'igihugu. Amateka arasa n'agenda yisubiramo ati mu karere kuko urebye imisusire n'imikorere y'imitwe y'abanyekongo bavuga ko baharanira ubusugire bw'igihugu cyabo na bitaniye n'ahiseho mu Rwanda ubwo ubutegetsi bwari Perezida Juvenal Habyarimana bwaremaga umutwe w'interahamwe n'indi y'amashyaka yiyitaga y'abahutu yiyunze ku butegetsi bwe.